Oya, njyewe ubwamamare bwihorera, ariko warangambaniye. Gute rero? Nyuma ya mpano ugomba kunkorera ubuvugizi kuko warangambaniye. Ubuvugizi gute rero? Kuko ntakuretse ngo ubage uriya muvandimwe? Erega uzasubire inyuma neza, winjire mu nganzo, uzasanga We nararenze. Jude, ntabwo wemerewe kumyutinga abantu banjye. Icyo wakora ni ukumyuti, nta bindi kuboroka. Ntuboroka abantu, umyutinga abantu gusa. Ndabloka abantu. Rabese. Kongere, ndakumva chérie. Warambwiye ngo nzasubire inyuma. Uzasubire inyuma uvaneho ubushize uburyo wakemuye ikibazo wari uri ku ruhande, noneho uvaneho kuba side. No, umva rero nkubwire, Congress, sibyo? Ube wowe godfather, apana kuba wari uri kuri side umwaka ushize. No, umva nkubwire ikintu witiranije, ugomba no kwandastandinga, sibyo? Njyewe icyo nakubwiye ni kimwe, cyangwa nuko wenda navuze ngo sigaho. Urumva, wowe warazaga ukinjira, narabikubwiye, sinzi niba ubyibuka, ndavuga Congress uraza gukora ibigize ibyaha kuko Atari byo. Urukumva? Byamfunze se, ntabwo ari byo byamfunze. Njye Kubera sindabizi ko ko namenye buriya ko namenye ko wanafunzwe nyuma, so Yewe. Urukumva? Oya, reka nkwereke, niba ubyibuka statement Gigi yatanze akajya kugaragaza yuko ahohoterwa. Gigi yarantutse, ndamusubiza, kandi yanukaga ko mama ari umusazi, nawe nkamwibutsa iby'iwabo bakoze kandi bazize. Ntabwo ibyo ari byo nazize rero njyewe. Wazize Nazize iki? akagambane kanyu. Gute? Kuba mwaragiye mukamufata, mukamukirigita nyine, mukamufasha kunjyana imageragere. Ariko nasi kongere uri butere. Njyewe nakorewe akagambane. Reka nkubwire, nakorewe akagambane. Harimo abajepe baba hejuru y'iwanjye, uze kumbwira ngo uhereze nimero ya landlord. Harimo abajepe bari bari inyuma ya Gigi. Oya. Bamufashe. Hari abajepe baba hejuru y'iwanjye b'abanyamutara, ni abagabo batatu, n'ubu ngubu bamaze iminsi bashaka kunshimuta ngiye n'umwana wanjye. Oya. Barangije tugirana ibibazo, baba hejuru y'iwanjye, biciye muri ya mafilime yakinirwaga iwanjye. Tumaze kugirana ibibazo, binjira muri live zanjye na Gigi na Jessica Karimu. Barangije baragenda bapushinga ikirego, kigenda kigera muri RIB. Kimaze kugera muri RIB, bajya inyuma y'amarido, ikirego baragipushinga kiragenda. Harimo n'umunyamakuru ukora ku Isango uri muri ibyo bintu byose. Wa wundi? Hanyuma Wa wundi wari uri kuvuga hano? Oya, ni umunyamakuru ukora ku Isango wari umugari friend wabo bajepo baba hejuru y'iwanjye. W'umukobwa? Kuko bari b'umukobwa, batekerezaga yuko njyewe muhereza amakuru y'ibibera hejuru, kubera basambanaga, kandi njye ndengana, nta nubwo nari mbazi. Baragenda bapushinga ikirego muri Gigi, gigatanga 800,000. Barangije nisanga imageragere. Yego, ibi bintu Ibyo bintu byose ntabwo niyo mpamvu njye navuye imageragere, nkaza nkanagutuka, nkafungura live, nkavugutuka byatari. Ariko waramuhohoteye, none se? Nese Ibyo bintu nese naguhohotera ko? Reka nkwereke, kiriya gihe we wari uri kuri side, ntabwo wigeze Ntabwo nigeze, no, icyo nakubujije ni ugutukana nani, Congress. Oya, reka Icyo none se nanze we ni yanukaga ugutukana. gake. Oya, uzasubire inyuma, we Yigeze yanukaga gutukira kuri gake. platform, icyo yigeze gutukira kuri platform yanjye? Atandukira kuri platform, yavugaga ko natangiye gutanga igitsina ntaramera n'igitsina. Niko byari bimeze. Yangize indaya, akajya kujya kugaragaza amashuri yanjye nize, agafata mama akamugira umusazi, umwana wanjye akamugira debile. Ntabwo wumvaga byose? Niwabishimashimye ukabirangiza. Okay. Hanyuma ubwo ngubwo wari ubizi ukuntu abajepe bari hejuru y'iwanjye bagiye mu kirego bakinjiramo. Ntabwo wagiye aside, sinjya kuvuga mukanzibiranya. Ngaho reka turangize breaking news turiho. None se kuvuze ngo bagiye waragiye uragira waragiye wagiye kwishinganisha? Naragiye njya kwishinganisha iki se, ko mbayeho mu buzima bwo kwikingirana mu nzu? Ariko Congress, none ndi kukubaza, wagiye kwishinganisha kuri Reka kuri oya. kuri ijambo uvuze? Bino bintu bya yamano nibirangira, uze kumbwira ngo nimero ya landlord wangahanuye. Okay. Urumirwa. Reka tugire, reka ariko ko Kubera ko landlord yaje, barangije kumanura, aravuga ati: "Ni gute tumanutse?" Ati: "Aba bantu," ati, "nabirukanye." Ejo bundi naramubwiye nti, aba bantu umunsi uzashiduka bashimutse. Aka kanya nafashe nimero y'umugabo wanjye, nyereza landlord, umugabo wanjye namuhereza nimero ya landlord, ndamubwira nti: "In case ngewe nzahura n'ikibazo, muzamenye yuko natwawe na ba bantu bari batuye hejuru y'iwanyu." Ariko nibo bapushinze ikirego, bafatanya na Gigi. Giga akora statement, nibo bamufashije gukora statement yagaragaje yakoze, yarangiza bakampamagara. Ngewe bampamagara, nagiye Bukino, ariko kubera ko njye nta bugome bundi nari mfite, ntabwo njye nagombaga gukora za videwo zijya Uravuze kugaragaza ngo ko uravuze ngo yatanze 800,000? Yatanze 800,000, Gigi na Jessica Karimu. Babihande? Babihereza aba bajepe kugira ngo bapushinge ikirego kigende kigere aho cyageze. Oya. Abajepe bari batuye hejuru y'iwanjye. Reka turangize igihe, reka turangize iyi nkuru. Urukumva uhagume, reka turangize iyi nkuru. Kongereza intusho kujya kumenyera, kongereza ntabwo ujya kumenyera. None se umva rero, ngiye ikintu nkubwira, niba ibyo uvuga ugiye kwishinganisha, ntekereza ko aricyo kintu cya mbere wakabaye ukora. Urimo kumva? Ugende ujye kwishinganisha. Hanyuma uyu mujene ari hehe ese ko nshaka kunyara? Yo. Aha, hanyuma wari ukimbwira rero, yego. Hanyuma rero nzana abapasiteri baransengera, ndabitwika. Maze kubitwika, ubwo Pasita Kimudurira kwa Rapoete mu kwa kabiri mfungurwa, Pasita Kimu yarampamagaye ambwira ngo pole, ngo mve muri gereza, ariko arimo arambwira no ku kibazo cya Simbakunda. Ndamubwira rero, njye nakijijwe singitukana, ariko Simbakunda umutwaye neza ntabwo yakongera kugukoraho imyandiko mibi. Mubaza ni ko nafunzwe ntusure, kuko mbere yuko mfungwa najyaga njya gusengera muri Zoom iwe. Utansuye ese ntabwo wamenye ko nafunzwe? Ati nabimenye wafunguwe. Ati se amakuru? Ati ngiye gukandira akanyenyeri kabyimbye. Akanyenyeri kabyimbye rero ndagategereza ndakabura. Duhuriye kwa raporo. Uretse gato, ibyo akanyenyeri kabyimbye ni ibiki? Akanyenyeri se ntabwo uzi karimo mo? So ugifunga yagombaga kuguha pole, yakwemerera kuguha pole? Eh, hanyuma rero ati njyewe Ni ukuvuga ngo yakubwiye ko azagu ni sapo yavuze, yabikubwiye, yavuze yagombaga kugufasha. Yakumbwiye ati nzaguha pole ukandira akanyenyeri kabyimbye, kukubwira ati nzaguha momo imeze neza. Noneho good night. Noneho ubwo ngubwo duhurira kwa Rapoete, arambwira ati nzana gukondaho gift nziza iremereye. Ndamubwira noneho kugira ngo ntware Simbakunda neza, uzaze usengere kuri pano yanjye, uhahagarare abone ko turi inshuti, noneho ntangire mubwire areke kugukoraho imyandiko, kuko Simbakunda ni inshuti yanjye. Biba aho ngaho, baragenda biyunga na Simbakunda, baba inshuti. Nta handi hantu twongeye guhurira, ahandi twahuriraga ni hano iwawe. Ntabwo nagombaga kubimubaza ngo bikunde. Yari yavuze ngo abantu bose ngo bamubaze ibyo bashaka. Ndamubwira ni se ikibazo cyo kunkanda wowe ifite iremereye, ukankandira n'akanyenyeri kabyimbye, bimeze bite? Ndamubwira ni se wamenye ko uyu munsi bya bintu nabisohoye nkabitwika? Wari uwo munsi nari nabitwitse, ni meshe n'umugisha. Arangije ati rwose ibibazo ufite byose uyu munsi ndabikemura. Ati Imana ishimwe nimba wabitwitse. Noneho agiye kunkandira akanyenyeri, ankandira akanyenyeri anyohereza World Remit 30,000. Ako kanya akimara kunyohereza World Remit 30,000, arambwira ngo ubonye ngo urakabonye akanyenyeri. Ndamubwira wohereje angahe? Ngo 30,000. Kongure ntigitumereza nimero yawe none hanyite nyagusubiza gusa aka ni akanyenyeri kabyimbye. Kubizwa ashaka kuyamusubiza. Ndakagayo. Uretse gato. Yakohereje 30,000? World Remit 30,000. Ndabigaye. Kubera iki wabigaye? Byari bibyimbye. Ubwo se byo umuntu yakubwira ngo azakohereza amafaranga abyimbye, 30,000 birabyimbye? Eh? Reka nkomeze. Yego, uretse gato, no. Ni ukuvuga ngo yari ari kuguha. Yari ari kumpa. Nta kintu yari ari kukwishyura, yaraguhaga? Ntacyo. Kwari ukuguha? Kwari ukumpa. Aguha 30,000, urayagaya? Ndayagaya. Nshatse kuyamusubiza ngo ampereze nimero nyiri kuri pano ya Karapoete moderator ngo amanure, ndamubwira ni wikirirwa mwaka moderator nanyimanurire. Maze kumanura rero, ndagenda afungura live. Ni rero Pastor Kim, uyu mwuka wo kwikinisha niwo wawuzanye muri famille iwacu umwaka ushize, none urifata ukankandira akanyenyeri katabyimbye, nanabisohoye nkanabitwika, nkawirukana mu nzu yanjye. Uyu mwuka, umunsi wawinjiraga muri Gigi, waragiye usirikira muri famille y'iwacu. Uvuye muri Gigi urasirikira nanjye ungeraho, umuntu w'umukecuru w'imyaka 38 nkanjye, ntibishoboka biti. Ubwo rero Pastor Kim aba arancecekesheje aho ngaho, aba yohereje Ifurida Kosa Gawisi ngo bwira Congress ngo aceceke, ngo naje mu kandi y'amayero 500. Amayero 500 ndayategereje, ndayabura. Ayo Uyu magana munsi atanu rero uretse gato, ayo mayero 500 yari kuba ari ay'iki? Ngo yari ayo kuncecekesha. Ngo udakora iki? Ese wakomeza ukumva umuntu? Ndi kukumva nyine. Njye ntabwo navuganye Ufite amatsiko. Yanumyeho. Njyewe urumva, njyewe naragiye kugura live. Yego, iyo live yari iyo gukora iki? Iyo live wagiye gufungura ari iki? Yari iyo kugira ngo njyewe mwiyame, amuhereze nimero, musubize ibyo 30,000. Kuko bamanuye ntabonye nye nimero yo kumusubiza ibyo 30,000. Hanyuma njyewe ndavuga nti munzanire Pastor Kim hano, musubize ibihumbi bye 30 amaye, ni agasuzuguro. Ntabwo njyewe ari amafaranga amaye, ari amafaranga ngo yo kungu ngo yo kungirira akamaro, nayajyane nasubirane aho kugira ngo aze Kuri wowe anumaho. Akanyenyeri kabyimbye, kuri wowe expecting ko ari ubw'amafaranga angahe mu mitekerereze Umugabo yawe? twabyaranye umeruka mu myaka 10 ntabwo arampereza ubwo bufaranga. Nakubajije Hanyuma atuma Ubwawe. Ifirida kosaga yuti. Ku bwawe wifuza ko agwa amafaranga angahe? Ku bwanjye nta kintu nifuzaga, ariko si uko nabitekerezaga, kuko ako kanya yari amaze guhagarara kuri pano. Yivuga Watekerezaga angahe? Yarahagaze aravuga ngo njye ndi umukire, ngo ikindi cya kabiri ngo ndi mwiza, ngo ikindi cya gatatu ngo ndakunzwe. Umuntu amaze kwivuga ngo ni umukire, ngo ni mwiza, ibyo byose arasa aho ngaho agukandire momo y'30,000. Okay, wowe watekerezaga ko nawe ukandira ari bukandire ahangahe? Numvaga ko ari bunkandire amayero cyangwa amadolari nyine, ntabwo numvaga ko ari bunkandire buriya busa. Nkangahe? Nese Ntabwo. amafaranga yakugirira akamaro, wowe urumva atari amafaranga nibura wajyana no ku isoko ugahaha? Nyine wumvaga ari nkangahe wowe mu mitekerereze yawe? Ntabwo nigeze ntekereza mu mutwe wanjye, kubera ko nanjye nkora ku mafaranga. Ntabwo ari ukuvuga ngo yankandiye ku mafaranga ntasanzwe nyakoraho, ariko ntabwo nari ntegereje ubwo busa. Reka nkomeze mvuge inkuru nyirangize. Aha iyi ngo ndakumva, chérie. Hanyuma rero ibyo ngibyo bimaze kurangira, ubwo Gayusi Frida Kosa baraje ati ceceka, ceceka, Pastor Kim aravuze ngo araje akoherereza amayero 500, ati uri bwishime ninayazane ankandeho n'intare. Pastor Kim ntabwo yigeze aza. Aho kugira ngo aze rero, uyu munsi yifashe njyewe na Gigi adushyira mu myandiko, agarura bya bindi bye na Gigi by'umwaka ushize. Yicaye kuri pano ari kutuvuga, nanjye anzana mu myandiko, ngo ngewe ngo naravuze ngo yazanye umwuka ngo wo kwikinisha muri famille y'iwacu, kandi simbeshya, nibyo. Noneho rero ubwo ngubwo direct mbonye ko ufunguye live, ndavuga ni njyewe nje kubaza Pastor Kim yankuye mu majwi ye k'akanyenyeri ke nakagaye ko Gigi nyine ibyo ngibyo bakoranye igihe nahari, ko njyewe icyo ndi kwirukana ni umwuka wo kwikinisha muri famille y'iwacu uturutse kuri Pastor Kim. Niwo ndi kwirukana ubu ngubu, ndi bunashaka ukuntu nyanyagiza amazi mu nzu ahantu hose mwirukane. Iyo nza kuba iyo Pastor Kim ataza kuba ari pasiteri, urimo kumva, ngo wenda mvuge ko yaba yafashe uwo mwanya akabikora nk'umukozi w'Imana, akavuga ati "Okay, let me do this, umuntu nemereye kublessinga, mbikore nsoze umuhigo nahize," nari kumugaye, urimo kumva? Ariko Congress, nguhaye amafaranga yanjye ukayagaya. Wayasubirana nyine. Could you repeat that again? Oya, ntabwo ndi kuvana nawe Siri, iyi modoka irakakubitwa n'inkuba. So ugomba nkubwire, Congress, icya mbere ntabwo ugomba kugaya ikintu umuntu aguhaye. Umuntu atanga uko yifite, ntabwo ryari ideni yakwishyuraga. Sibyo, ku buryo yaguha ukagaya. Ntabwo sindi no kumva impamvu yo ngo azaguha amadolari 500. Gutekereza ko we na Simba akunda, iyo namugira inama yo kugenda ngo yihuze na Simba akunda, uri gutekereza ko byari kuba byaramworoheye? Aho Simba akunda yaramugejeje arahazi. Sibyo, wamuhaye amayito n'inzira zose acamo, sibyo, ngo abicemo. Ninjye wowe wageze umubwira ngo apromisinge se? Yewe, maze nkubwire, njyewe hari igihe njya ndabitekereza kuko dufata mfite ubwenge buke, ariko wa mugani nshobora kuba mfite ubwenge buke. None se abandi bari hano, kareka tuba tukareka reka akarengane wakorewe, sibyo? Na Biju yari ahari, Biju si wari uhari? Akarengane wagiriwe, nkeneye kumva icyo abantu bakavugaho aha, ariko ngo dufata n'akataraza kazaza. Biju wari uhari, Biju wari uhari. Tega amatwi nkubwire ikintu uri gukora. Urimo kumva ikintu uri gukora? Uri kwenderanya shusho, ntabwo ibyo uri gukora. Kwegeranya. Ikintu kimbabaje ni uko ibyo bintu byose byarangiye akaba yazanye mu myandiko ye na Gigi. None se reka nze nkubaze, bivuze ngo ni ukuvuga ngo urumva umuntu utazakanda akanyenyeri muzamufungurira live, niba mbyumvishe neza? Njyewe nta muntu nigeze Ati- naka kanyenyeri mu buzima bwanjye. Nimba ubyumvishije, niba umuntu yemeye ikintu kandi akiyemera, nagisoze. Atagishoje byagenda bite? Noneho nareke kubumbura umunwa ngo yemere ku muntu, n'ubundi ntabwo aba amutunze. Ninde muntu hano kaze ndebe ukashaka umuntu hano mbwira ko nzamuha miliyoni, ariko kandi noneho sinzayamuhe? Ninde muntu hano ushaka miliyoni? Ubu ahangaha byakemera ko wamubeshya, ariko wowe ntiwaba wamutelefonnye. Yizane. Sara, ngiye nguhaye miliyoni. Yayigukura mu menyo pe. Uri kumva Sara chérie, nguhaye 1 million. Thank you. Sibyo? Itazataha. Noneho Ubundi isezerano ni ideni mu muco nyarwanda. Okay, iryo deni noneho uzaza uyinyishyuza. Urumva Sam yabite? So ibi bintu rero urimo kumva ni uko nyine uri ari umukozi w'Imana, urumva yakitinga nk'umupasitere ahantu hose nyine aba agomba gushaka amahoro, urimo kumva? Ariko my dear, ikintu kimwe ndibuze kukubwira, Congress nta kintu ndi gufatamo, urumva? Kandi uko niko kuri, nta kintu ndi gufatamo, uri kumwenderanyaho. Nshaka kuyamusubiza. Wayankanzeho, wayankanzeho, yaguzemo Galaxy imwe ukayimpana. Wayamwihereye koko. Wayampaye ko turi gushakira fisi kamera, wayahaye fisi. Ndabamusuzuguye se? Oya, ayo mafaranga yoherereze fisi hano, ayo mafaranga yoherereze fisi. N'ubwo icyo gihe kuri pana yambwira ngo nyoherereze undi, ndayamusubiza we kuri hold limit. Ari kwibaza, ariko se ubundi ni gute yisanga mwagiye yagiranye ibiganiro namwe mbere yuko mujye munakibomora iskiga we? Ubundi yisanga yagiranye Mwese uriya ibiganiro yemera nawe. neza nyine, akareka gutanga ubusa. Atanga ubusa ni ubundi yisanze ni gute mwisanze aha hantu sapuna kuya? Ubu ngubu ibihumbi Uri mirongo kwereranya, itatu chérie, uri kwereranya. ubitoragura. Subizi ko n'ubushize, ntubizi ko n'ubushize nakubwiye bikakurakaza ukora ku shusho? Umva nkubwire, Congress, sibyo? None icyo kibazo rero, impamvu nyikubwiye cyose ku murongo, ntabwo ubundi aricyo nari nkuzaniye ikibazo cy'uyu munsi, nicyo gikabije. Ikibazo cyararangiye, ni uko cyari gifatanye, kuko ni ibintu bibaye vuba vuba muri ino minsi. Congress, ndakwemera. Mwah! Yakoze Ariko live, yarize ngo abagore ngo bamumereye nabi, ngo turamukunda. Oya. Yerekanye n'amatako, yerekana n'amamessage. Inde? Pasita Kimu, ngo birwamwohererezaga amatako. Reka nkubwire ikintu kimwe. Imana ishimwe ko n'atako ryanjye namwoherereje. Matako banza ari amwe y'inkoko. So anyway, reka tuve kuri uwo muvandimwe. Njye uko mbyumvishe, njyewe ntabwo ndi umucamanza, njyewe nkanjye ibyo ndi kumva uri kumuhohotera, kuko niba yarakwemereye kuguha amafaranga Njye yamuhohoteye. Kuba umuntu yarakwemereye kuguha amafaranga akayaguha Ntabwo ukayagaya. yagomba kunshyira mu mwandiko wa Gigi, naritwikiye ibintu byose Yaguhaye ngashyira hanze. amafaranga umuntu, ariko mubabarire munyumvire ahantu tugeze. Mubabarire munyumvire ahantu tugeze neza nese. Ubwo uri kumva ibyo bintu aribyo nani, Congress? Ko umuntu aguhaye amafaranga urayagaye, ugiye kumukorera live yo kumubaga, ariko na Ese nari ngiye kubaga, nari ngiye kumubaga ko nari ngiye kwirukana umwuka wohereje muri famille? Kandi hasi bari kwandika ngo wakoze live uranarira. Narira Wararize? se, ariko gusa ku gasuzuguro. Wararize? Nanatwika ibyanjye byose nashyize hanze. Ndi kukubaza ngo No, akimara kuguha amafaranga ntuyashime, ngo waragiye urarira, nibyo, wararize? Ndarira, agahinda karanyica. Brown, zamuka. Ndarira, ndikurunga. Bya nyabyo, wararize by'ukuri? Ndikurunga hasi, agahinda karanyica. Ndavuga ni ibaze umuntu yazanye umwuka iwacu urazenguruka famille, none arampaye n'30,000 kandi niriwe nkwirukana. Ibyo mukora ntabwo ari byo, ibyo ngibyo ni ukwenderanya, okay, ni ukwenderanya, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo ugombaga kujya gukora live, wari kuyagaya, wayagaya ugaceceka, nta mubyizi wari wamubyizi. Iyo yasubirana se akareka kugira ngo tugirane ibibazo. Ariko se niba warayagaye ko wayatapfunye, wayampaye, kutayampa niba warayagaye, yampe. Nzaza. Ngaho yampe. Nyagukande hehe? Uravuze? Nzayagukandaho. Are you sure? Nuko nzanagukanda hano areza. Tumpe yamenya akenyerereho, yamenya akenyerereho. Ndayaguha narenze, yakubye kabiri Shushu. cya gatatu. Congress. Kubera ko njyewe narayagaye pe. Niba warayagaye, yampe, yampe s'il te plaît, yankandeho chérie, yankandeho mbirebe urayampa. So ntabwo ni ukuri kw'Imana, reka nze nkubwire Congress, ibyo urimo ntabwo ari byo, mureke uriya mugabo, sibyo? Kubera Aho iki ngaho. yadukorera live? Kubera iki yadukorera live? Oya, bireke, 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 birabike, subize ko njya nkugira inama, dore n'ubushize uravuze ngo Wera mugira inama, umubwire ankure mu majwi, ankure mu majwi. Ntabwo ari byo, so babarira tureke no kumuvugaho, kuko ibyo uri gukora ntabwo ari byo pe. Ndakubikubwira, genda bikubwira, nurabizi, njya bikubwira kandi mu ijwi Reka rituje. nigendere, reka nigendere n'ubundi gufungura live. Reka njye gusengera, abakirisitu barankeneye. Oya, oya, Kongo ntabwo. Njye mfite church. Reka nkubwire chérie, reka nkubwire, reka nkubwire Kongo, kiba gitwika bro, nta mutima muri iki gihe. Oya, nsigaye mfite church, abantu bashaka gusenga baze tugende gusenga. None se Kongo, reka nkubaze, ko nawe abakristo bawe uzajya ubatamo, nawe abakristo bawe uzajya ubatamo, nubatamo bakagaya, ubwo uzajya ubashumika? Tujye tuvugisha ukuri sha, reka, reka, reka. Oya. No kuri, bireke mwana, bireke, bireke. Reka njye gusenga Imana irebe ukuntu yabigenza. N'ubundi ushaka kuba usanga nariya marira narize ejo bundi ariyo yatumye nawe arira uyu munsi. Yarize? Yarize. Brown. Oya se. Bayi, mugire umunsi mwiza. Ririra Miracle warabuze, ijoro ryiza. Kamanze ngukandeho. Odifata rwose. Eri ubu show, reka nkubwire. Nzazizana ari nk'eshanu zino garagisi. Urukumva, urumva we Congress, ubu mpaye show, ariko muri izi show ujye ubwira abantu ko nyine ari blague nyine, abantu batayifata sérieux. Ntabwo ari blague, ntabwo ari blague. Njyewe nta mugabo wankanga udufaranga dukeya ngo amyoherereje MoMo, reka reka. Congress, ndamutse nkoze ikosa ryo kukublessinga ukagaya amafaranga yanjye, Congress, twaguruka mu buryo udashobora kumva ninde.